Ntabwo tugiririmbi n'ubwo tugira amaroge. Nimba dufite ubutabazi bw'ibanze badutabariza bakadukuza umurambo muri karitsiye tugakomeza imirimo yacu uko bisanzwe. Ni mu karere ka Gasabo mu murenge wa Kimironko mu kagari ka Nyagatovu mu mudugudu w'Urugwiro. Ahagana i saa tanu z'amanywa nibwo bamwe mu baturage bakoraga akazi ko gukusanya ibishingwe babikura mu ngo z'abaturage babishyira ku muhanda baje gutungurwa no kubona umurambo w'uruhinja wari uri muri ruhurura nk'uko bamwe mu bahuruye baje kureba uyu murambo babidutangarije. Muri rusange nanjye niko nabisanzwe nitwa Mahoro ya Senta mba muri uyu mudugudu. Nanjye nahageze mu gitondo nahanyuze icyo kibazo ntabwo cyari gihari. Ibigaragara byo ashobora kuba hamutaye bihakeye kuko nahanyuze mu gitondo icyo kibazo kidahari. Njyewe nari njyewe bambwiye yuko bamaye amakuru bambwira yuko ari umwana uri muri Nzemba bashyize muri ruhurura. Ariko njye nagiye mureba nsanga afite nk'amezi nk'ane. Urumva ibice by'umubiri byose yarabizanye afite nk'amezi nk'ane. Birababaje. Ni igikorwa kigayitse kubona umubiri w'umuntu uri ku karubanda abantu bashungera. Vraiment umuntu ni ikiremwa Imana yaremye mu ishusho yayo, donc umuntu agomba kubahwa. Nubwo yenda yarangiza urugendo rwo muri ubu buzima, still umubiri we ukagumya ukubahwa. Biragayitse rero kubona umwana w'umuntu yandaraye ku gasozi muri ruhurura. Biragayitse. Bakomeza bagaragaza yuko wakoze ibi ngibi ayari amahano ndetse bakavuga ko yakagombye no kuba yashakishwa maze akabihanirwa. Niba bakeka ko umuntu yaba yakuyemo inda akayinaga muri ruhurura yaba atari umuntu ufite indangagaciro na kirazira. Mudutabareje niba ari umuntu bamubonye neza ngese nirinze kubireba ingana cyabyara. Nanze kureba ayo mahano ariko bayabonye bavuze ko ari umuntu. Ubwo rero bageze ku irimbi dushyingure iperereza rikomeza. Ubwo rero ni urukozasoni n'agahomamunwa kubona umuntu yihekura akanaga muri ruhurura. Birababaje biteye n'agahinda. Birababaje kubona umubiri w'umuntu uri muri ruhurura. Vraiment birababaje. Nihabeho ubutabazi uriya mubiri utabarwe uvanwe ku karubanda. Akorongo nyine byasaba ko haza umuntu abayobozi nyine bakabikemura nyine umuntu bakabukora ubutabazi bwihuse akaba yahava. Nkuranga Modeste n'ushinzwe umutekano nawe ahamya amakuru y'uru ruhinja ruri muri ruhurura ndetse akavuga ko bigaragara ko aribwo rugishyirwa muri ruhurura. Makuru nyamenye mu kanya ubwo narindi mu kazi ambwira ko hari akana babonye muri ruhurura. Ubwo rero nanjye nihutiye kuhagera kugira ngo nze ndebe nibyo koko nsanze aribyo. Turacyari mu gikorwa cyo gushakisha umuntu wabakoze ibyo bintu ariko ibyo ntabwo twari dusanzwe tubimenyereye mu mudugudu wacu. Urebye uko umwana ameze urabona atamaze umwanya munini cyane ahangaha. Ntabwo twavuga ko byabaye nijoro kuko biragaragara yuko umwana ntabwo bigaragara yuko byabaye nijoro. Abaturage icyo basabwa ni ukuba ijisho rya buri muntu wese tugafatanya hamwe kureba uwo muntu wakoze ibyo. Noneho byagaragara ko umuntu amenyekanye agashyikirizwa inzego zibishinzwe agahanwa kuko yakoze icyaha ndengakamere. Ni mu gihe twarinze dukubuka muri aka gace uyu murambo w'uru ruhinja utarabasha kubakurwa muri iyi ruhurura dore ko hari hakirindiriye urwego rw'ubugenzacyaha RIB kugira ngo rushobore kuba rwakoreye iperereza. Remi Ngabo, Nziza BTN TV mu murenge wa Kimironko mu kagari ka Nyagatovu. Ni bamwe mu baturage batuye mu bice bitandukanye by'igihugu bakomeje kuvuga ko baje gukangurirwa na kampani y'abanyarwanda baba hanze yitwa Kenzi babashishikariza kuba bahinga igihingwa cya Shea Seed. Kuri ubu ngubu bakavuga ko umusaruro babuze aho bawugurisha ndetse n'uwo iyi kampani yagiye kugurishiriza hanze y'igihugu amafaranga yabo bakaba barayategereje amaso agahera mu kirere. Tugirana nabo amasezerano yuko buri mezi ane tuzajya duhabwa amafaranga ariho n'inyungu. Tuvugana ko tuzajya duhinga minimamu zari hegitari eshanu ariko kugeza ubu ngubu hashize umwaka y'amasezerano twagiranye nta namwe baruzuza. Ni ikibazo cya kampani bita Akinesi yaje dushishikariza guhinga igihingwa cya Chia Seed. Tugirana amasezerano ndumva ayanjye ku giti cyanjye yatangiraga mu kwa cyenda k'umwaka washize. Ndahinga umusaruro ndawubahereza barawutwara bagomba kunyishyura bitarenze mu kwa gatatu. Nabahaye toni zigera nko muri zirindwi ntibanyishyura.
kuva icyo gihe hari n'abandi batagiye bishyurwa bari batanze umusaruro twatsimwo ibice bibiri hari abahingiwe babwirwa ko bazishyurwa amafaranga yabo akenisa isaruye ikagurisha bakomeza bagaragaza igihombo bagiye baterwa n'iyi kampani yitwa Kenzi cyane ko ngo n'imitungo yabo yagiye itezwa cyamunara akaba ariho bahera basaba kuba leta yabafasha amafaranga yabo bakaba bayishyurwa hari abihingiye bagiye mu murimo batanga ayabo barayashora babaha umusaruro aba bose kuva mu kwa cyenda k'umwaka bashize kugeza uyu munsi ntabwo bigeze mwaka urireza ntabwo bigize babona amafaranga haba abatanze umusaruro haba abahingiwe nta n'umwe wahawe amafaranga icyo kibazo twageze amanama menshi batwizeza kutwishyura batwizeza kutwara umusaruro dufite muri stock y'igihembwe cyakurikiyeho ibyo byose barabyishe ntibabyubahiriza abaturage bafashe ubutaka bwabo bahingagamo indi myaka bamaze kubuhinga ntibabona amafaranga harabaguje muri banki batejwe cyamunara harabaguje ubu ngubu bafite ibyago by'uko n'ubundi cyamunara kizateza kubera ko Akinesi yaje kubishyura ikibazo nyamukuru rero gihari cyane Akinesi ntiyitaba ntituzi ahantu ikorera banyoye basa n'abatakiba mu gihugu turatabaza inzego zose z'ubutegetsi mu by'ukuri hari abaturage bari barafashe inguzanyo imiryango yabo iri mu kaga uyu munsi kugeza n'ubu amaso yaheze mu kirere nta kintu turabona bahora batubeshya nta mbehe nta gahunda yo kwishyura amafaranga kuri iki kibazo BTN TV yaganiriye n'umuyobozi w'intara y'Iburasirazuba bwana Gasana Emmanuel yemeza ko aba baturage kuko baje kwamburwa n'iyi kampani gusa ngo nka leta bari kubakorera ubuvugizi ku buryo iki kibazo gishobora gukemuka mu maguru mashya twakigiyemo nakora inama hangangoma nkora inama hari ku ntara y'inshuro ebyiri twakigiyemo dukererewe abaturage bagiye baba bigizemo bikoranamo na kampani bita Kenzi ariko bikorana musa naho mwibanga tutabizi cyokoraho tubimenye ubatse ari ikintu gihomesha abaturage cyane bafite umusaruro wabitse bunonaha bafite umusaruro batanze batarahembwa sizoni igiye kubasiga kongera guhinga bafite uwo guhingira byose ni ikibazo ariko twumvikanye dukorana amasezerano na Kenzi kugira ngo ku kwezi babishyire byose amafaranga barimo y'umusaruro wa mbere mu ntara yose ni amafaranga agira arenga miliyari imwe nibamara kubishyura bafite umusaruro wa kabiri cyokora icyo bakoze babamenyesha bati byaratuguye cyane kubona isoko ino sizo itaha ntabwo bazahinga barabibamenyesha kugira ngo batangire bategure ubundi buryo ariko ubutaha bazongera mu kwezi kwa kabiri kongera guhinga ubwo twateguraga iyi nkuru twagerageje kuvugisha iby'iyi kampani y'aba banyarwanda baba hanze ngo tubabaze niba iby'aba baturage bavuga ko babafatiranye bakabasinyisha amasezerano ya maguya ari byo gusa n'ibyadukundira iyi nkuru tukaba tuzayigarukaho mu makuru yacu ataha ni inkuru ya Remi Ngabo Nziza mu ijwi rya Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV Imuruza ni zose kuri bamwe mu babyeyi barerera muri Ecole Primaire Kagasunzu iherereye mu murenge wa Nyakabanda mu mujyi wa Kigali mu karere ka Nyarugenge nk'uko basobanura ikiri gutuma batera izi muruza Nukuvuga ngo hari umubyeyi utanga amafaranga umunyeshuri agitangira twishyura 56,000 21 yo kurya na 35 y'ishuri ubwo rero nk'umubyeyi hari yatangira yishyuye ayo mafaranga yose ubwo rero ibyo byose byagiyeho leta itibishyiraho ariko ayo mafaranga avuga ko atagomba gusubizwa Nkene yombagamize hari rero n'abarabonye. None wabigenza ute? Nange ikibazo cyo kibazo ndagifite ntibazaho. Twaje kwishyura gutangiza abana mu wa mbere. Baratubwira ati ababyeyi batari bishyura ni muzaze. Baratubabwira ati baduha borodero. Ati mugende mwishyure imyanya bitari yarangira. Noneho leta izaniza impinduka twarishyuye. Menrival. Ikibazo rero twebwe twari dufite nk'abantu twishyuye bose twagiraga ngo bazakureho imisanzu yose isabwa asaguka bayadusubiza kuko twe twishyuye amafaranga menshi twishyuye 97,000 biga mu wa mbere nyine byose n'inifomo byose byari biriho none rero twebwe imbogamizi dufite turibaza ese ayo mafaranga bazayadusubiza kandi noneho nanone urabona bagiye bavuga ngo tugiye bagende bishyura wenda buri pari buri gihembwe n'imyaka bazarinda banarangiza ayo mafaranga atarashiramo
tuzi ko ari prive noneho gifinanswa na leta. Bakomeza basaba ubuyobozi kuba bwabafasha maze bagasubizwa amafaranga yabo. Icyo kibazo cyarabajijwe ariko nta gisubizo cyatangwa, bavuze ko bibi ari muri leta n'ubwo amafaranga bayatanze muri leta. Ubwo rero icyo kigomba kubazwa leta, ntabwo ishuri nyine rya kibazo. Turumva hagombye gukora ubuvugizi mukatuvugira byibura aya mafaranga ababyeyi bakayabona akagira icyo yafasha abo babyeyi. Bo nyine baratubwiye ngo bazandikira ministeri bayibaze y'uburezi. None ntibaduha amafaranga yacu, ntibabagaburira, ntibadusubiza n'amafaranga yacu. Ni mu gihe kuri iki kibazo twavuganye n'umuyobozi w'iri shuri Ecole Primaire Kagasunzu ari we Munyameta Felicien maze adusubiza mu magambo yagira ati: Nyuma ati ntabwo ikigo cyabaye leta ijana ku ijana gisanzwe, sitati yacyo ntabwo yahindutse. Ikigo gifatanya na leta kubw'amasezerano nk'uko amabwiriza abiteganya. Ababyeyi bashobora kuba barishyuye amafaranga arenga ibwiriza ryasohotse, ayo mafaranga hari uburyo bashobora gukoresha, bashobora kuyatangira ku bindi bihembwe cyangwa se bakaba bayasubiza. Abasaba ko bakagombye kuba basubizwa, noneho harakorwa iki muri rusange? Ntabwo ni uko muri kontabilite bagomba gutegura urwo rutonde, komite y'ababyeyi igaterana igasuzuma icyo kibazo kigafatirwa umuti. Si iki kibazo cyonyine kigaragaye kuri Ecole Primaire Kagasunzu, dore ko no mu minsi yashize nabwo ababyeyi bashyize amajwi yabo hejuru bagaragaza yuko bakomeje kugenda bananizwa n'ubuyobozi bw'iri shuri, ubwo bari barishyuye amafaranga yo kugira ngo abana babo bajye barira ku ishuri bikaza kurangira aribo basigaye birirwa babagemurira. Remy Ngabonziza, BTN TV mu mujyi wa Kigali.